Reka twongere tubasuhuze bakunzi bacu. Uyu munsi twabategura ikiganiro kivuga ku buzima bw'umukinnyi w'icyamamare mu mupira w'amaguru Christiano Ronaldo yakuriyemo naho ageze uyu munsi. N'ubuzima butangaje urebye aho yavuye naho ageze ubu ku buryo bushobora kubera isomo ry'ubuzima abantu benshi. Wakwibaza uti mbese ubuzima bubi iki gihangange cyakuriyemo n'ubuhe? Yabuvuye mate? Ni gute uyu mukinnyi yaje kuba icyamamare? Na yahe masomo umuntu yakura ku buzima bwe? Ibi byose nibyo tugiye kugarukaho mu kiganiro twabateguriye. Iyi ni Humura w'Urushye TV. Niba utarakanda subscribe, nyemerera tukwibutse gukanda subscribe ndetse no kukazogera kugira ngo ujye uhita ubona ibiganiro byacu bishyashya. Ushobora gutanga igitekerezo cyawe kugira ngo turusheho kunoza ibiganiro tubagezaho, wandika comment yawe cyangwa ukatwandikira kuri humura wowe urushye @gmail.com. Ushobora gukanda like cyangwa se ugasangiza n'abandi iki kiganiro ukanda share. Intego yacu ni ukugira ngo duhindure ubuzima bwa benshi binyuze mu biganiro nk'ibi byubaka imitima, bigatuma umuntu ava mu mitekerereze itari myiza yo kwiheba akagira imitekerereze myiza yo nkingi y'iterambere ry'ubuzima bwa muntu. Umukinnyi w'icyamamare mu mupira w'amaguru Christiano Ronaldo yavukiye mu gace kitwa Madeira mu gihugu cya Portugal. Avukira mu muryango ukennye cyane. Mu bwana bwe yagiye ahura n'intambara zikomeye z'ubuzima. Papa we yari gardener mu cyongereza cyangwa se mu kinyarwanda umuntu ukora mu majaridi. Yari yarazahajwe n'ibiyobyabwenge. Yanywaga inzoga nyinshi kandi zari zaramugize imbata. Mu 2005 yitabye Imana. Mama we yari umutetsi cyangwa se cook mu cyongereza kandi akaba n'umuklina. Yaratunzwe no gukora amasuku kugira ngo abashe kubona icyo atungisha umuryango. Christiano Ronaldo avuga ko yakuze atabona icyo yifuzaga, yongeraho ko barabakene cyane. Avuga ko atabonaga ibikinisho by'abana, yewe ngo nta n'impano za Noheli yahabwaga. Avuga kandi ko we n'umuryango we ndetse n'abashiki be babiri bose babaga mu nzu y'ibyumba bibiri na saro. Bishatse kuvuga ngo we n'umuvandimwe we nabo bashiki be babiri bararanaga mu cyumba kimwe, hanyuma ababyeyi nabo bakarara mu kindi cyumba. Kubw'amahirwe kuba yari afite umupira bakina w'amaguru ruhago ngo byatumaga yibagirwa ibibazo byose yahuraga nabyo, hanyuma agahanga amaso akagira intumbero yo kuzaba umuntu ukomeye mu mupira w'amaguru. Gutunga ruhago kuri we ngo ni ikintu cyamunezezaga cyane. Igihe yari afite imyaka 8, Christiano Ronaldo yatangiye gukinira Andorina, ni club yakiniraga iwabo aho papa we yari ashinzwe kubika ibikoresho muri iyo club y'abana cyangwa se muri iyo kipe y'abana. Abamuzi neza bavuga ko ngo mu bwana bwe byagaragariraga buri wese ko yari umwana ufite impano, yakinaga neza agashimwa na buri wese. Agereje ku myaka 11, Ronaldo yabengutswe n'ikipe yo muri Portugal yitwa Sporting Club. Uko yakuraga, buri wese yabonaga ko ari umwana ufite impano, ariko bakamugayira ko yarananutse cyane kandi ko ngo nta mbaraga yagiraga. Christiano Ronaldo ngo akababazwa cyane no kumva babivuga gutyo. Christiano yivugira ubwe bwo kumva bamugaya, byatumye afata umwanzuro wo gukora imyitozo cyane kurusha undi uwo ari we wese mu bana babanaga ku ishuri. Igihe ari ku ishuri ngo yatangiye kujya abyuka nijoro akajya gukora imyitozo ituma yubaka umubiri kandi agakomera. Ibi yabikoraga igihe abandi bana babaga baryamye nijoro, hanyuma atangira gukomera kandi vuba. Abantu bavugaga ko ananutse kandi nta mbaraga yari afite batangira kumutangarira kubera uburyo umubiri we wari wubakitse. Ronaldo yaje kwirukanwa mu ishuri nyuma yo gukubita umwarimu intebe ngo umwarimu yari yamusuzuguye.
Christiano avuga ko ari ikintu cyamugoye ngo kuko byamusabye kuvaho yavukiye iwabo Madeira ngo ajye mu rindi shuri rya Lisbon Academy kandi yarakiri muto afite imyaka 11 avuga ko iki kiri mu bintu byamugoye cyane mu buzima bwe ku myaka 15 byasaga nkaho iby'umupira w'amaguru kuri we birangiye kuko basanze arwaye indwara y'umutima aho umutima wateraga cyane kabone nubwo yabaga atari mu kwiruka cyangwa se yabaga atarimo no gukina umutima we wakomezaga kwiruka cyane n'uburwayi bwatumye bamubaga umutima kubw'amahirwe abaganga bamuvuye neza arakira akomeza gukina nkuko byari bisanzwe imbere he ahanze amaso ku nzozi ze zo kuba umuntu ukomeye mu mupira w'amaguru mu 2003 Ronaldo yasinyanye amasezerano n'ikipe ya Manchester United ku mayero miliyoni 15 ababaye umukinnyi wa mbere uturuka mu gihugu cya Portugal wakiniye ikipe ya Manchester United aho yigaragarije nk'umukinnyi w'umuhanga cyane Alex Ferguson wari umutoza we amuha umwambaro wa nimero 7 mu 2009 Christiano Ronaldo yavuye mu Bwongereza aho yakiniraga ikipe ya Manchester United yerekeza muri Espagne mu ikipe ya Real Madrid icyo gihe yabaye umukinnyi wa mbere waruhenze mu mateka y'umupira w'amaguru ku isi kuko transfer ye yatwaye akayabo kamayero miliyoni 94 nyuma hafi y'imyaka 10 nibwo yaje kuva muri Real Madrid yerekeza mu ikipe ya Juventus akinira ubu ngubu biba amateka ko ari we mukinnyi muri transfer z'abakinnyi urengeje imyaka 30 watwaye akayabo k'amafaranga agera kuri miliyoni 100 z'amayero ya transfer Christiano Ronaldo amaze gutsindira ibihembo bigera kuri 27 bitandukanye mu mupira w'amaguru ariko nk'ikiremwa muntu yagiye ahura n'ibibazo by'ubuzima nk'uko twagarutse kuri bimwe muri byo yahuye n'ibicantege gutsindwa guhemukirwa n'ibindi ariko ubushobozi bwe bwo kugira intumbero mu buzima kwiyemeza gukora cyane guhora ashaka kwiyungura ubumenyi busumba ubwo afite buri munsi guhora yiga nibyo byatumye abo ari we uyu munsi Christiano Ronaldo avuga ko yakora ikintu aba yumva yagikora neza akakinoza akabikora atari kugira ngo ashimwe cyangwa se ashimisha abafana ahubwo ngo akabikora kugira ngo ubwe yishime avuga ko nta herezo ryo kwiga ribaho umuntu wese yagakwiriye guhora yiga ku myaka iyo ari yo yose yabafite avuga kandi ko ikintu kiza mu buzima ari ukugaragaza inzozi zawe mu bikorwa aho kuzibwira abantu mu magambo nawe rero ibuka ko ibibazo imbogamizi ibiguhangayikisha mu buzima ucamo bwa buri munsi bidakwiriye kuguca intege ahubwo bikwiriye kugukomeza kuva akiri muto ya Ronaldo yari yizeraga kandi akumva ko azaba umukinnyi mwiza nawe ushobora kugera ku nzozi zawe you don't have to be the best in the world strive to be the best version of yourself ntuzagerageze kuba mwiza kurusha abandi bose ku isi ahubwo wowe gerageza kuba mwiza kurusha uwo waruriwe ejo hashize mwakoze kudukurikira ngiwe ndi Jamene iyi ni Humura w'urushye TV intego yacu no kugira ngo duhindure ubuzima bwa benshi binyuze mu biganiro nk'ibi byubaka imitima bigatuma umuntu ava mu mitekerereze itari myiza yo kwiheba akagira imitekerereze myiza yo nkingi iterambere rya muntu gusangiza abandi iyi video gukanda like cyangwa kwandika comment yawe uzaba urimo kudufasha kugera ku ntego yacu no kugera ku mitima myinshi irushye amahoro y'Imana abane namwe